No, ngira mbisubire mu nkuko nabikubwiye ubushize. Ubushize naragiye ndagaga. Sibyo. Ndabikutuma ubese bingana gutyo. Kuri iyi shuro ndagiye. Nangira ngo nkubwize kuri ko ntazigera ngaruka hano. Wabunkoreye. Ikintu kimwe cyonyine kizabaho kizangaruka hano. Nzaza nje kukurenzaho itaka. Akomana unchakaye. Ariko nushaka umuruga. Unchakaye. Uri guti nyuma yahoye. Valentine ndabizi. Sindi papa wawe, sindi na mama wawe, sindi na musaza wawe. Ariko ibyo nkubwira wabyumva. Uri kufata hawe ejo hawe heza uri kuhubikaho igitaro. Uri kufata ubuzima bwawe bwose uri kubuhuriya mugabo ariko ya mugabo ntabwo agukunda, ntabwo azigira gukunda, ntabwo azagira umugore. Nuko gusambanya gusa nta nikindi azagukorera. Wavuze ko wabajwe nuko musangiye umugabo. Ahaha. Nzabambarirwa. Ntacyo na nari ndimo ndatekereza. Ndimo ntekereza kurusha ubwenge mukuru wawe. Frantine umurusha ubwenge rwose. Sekibi. Sekibi we. Nari ndimo ndatekereza. Ndimo ntekereza kurusha ubwenge mukuru wawe. Frantine umurusha ubwenge rwose. Kuko buri warebye kure warebye rwose uragenekereza ureba amahana arimo ubona koko ko murimo murabura umuntu kandi koko ni ikibazo gikomeye naho bwa urababaye atari umuvandimwe wawe ubwo se ngiye umuvandimwe ntabwo uzagahinda nyine nange ubwo biba binteye kandi nta n'ikintu wa mugani tunapfana umuvandimwe wawe yapfuye ahagaze rwose imana niyo yo kumutabara I'm not sure what I'm saying. Mukuru wawe buriya arababaje buriya ababyeyi bamubyaye mba nibaza ukuntu rwose baba bitekerezaho simbizi mbese I'm going to go to the house.
aramutse amenya ko utagiye kwiga. Uzi neza ko ari kwishyura amafaranga y'ishuri. Akaza agasangura cyarahangaha. Wakwisobanura nguki? Ariko ubundi Valentine ka ngo basi. Ubabajwe na Tony. Urukubura kubazwa n'umubyeyi wawe uri kuririra mu cyaro tone n'ukubabaje nakubwiye ngo ujya kwiga turaza kubiganiraho sibyo please nge nago njya ku ishuri nange mbabarira ibintu urimo ntago ari byo Valentine uratenye ukuraniga nge umuvandimwe wawe wajya ku ishuri ari sibyo hagukunye ibyo kwiga turaza kubiganiraho byose turabikemura sibyo mvaho winkoraho wasibye kubimbwira Ese ubundi ngiye uri kubona mfite uwo mutima wo kubona kwicara mu ishuri nkiga ubu uri kubona nafata usibye no kujya mu ishuri noneho nzaba wanyuma byanyabyo nyine nicyo ndimo nkubwira basi mbabarira ntiwige ku bwawe sibyo kandi ntiwige ku bwanjye wige ku bw'ejo hawe heza hazaza aho heza hazaza hanye se kuhitayeho ahawe kuki utahitaye ese Valentin ibintu urimo ubona ari byo kubeshya umubyeyi wakubyaye akakurera akagukuza wanyuze ugatinya ukamubeshya ese ubwo amarira mama ari kurira mu cyaro abona amaherezo azabayaye basi ngaho urabona ko mfukamye hano reba nayo icyo wakora kugira ngo mfukamuke hano reba nka mukuru wawe mama na papaje agasanga ndapfukamye murumuna wanjye bavuga ngo iki nakwinginze kuva kare upfukame ibyo ntibikureba wapfukama utapfukama ibyo ntibikureba ntunsakuruze kandi ntago ndijyamo Se rusi ko rusi ya rufata. Yambi. Neza tebe. Mise neza. Ça va? Ngo wirute. Ndananiwe byatarisha ndumva naniwe byata. Nago uri kwibana. Ikindi nyumushwiru tuzi urumva. Mutumbye tugenze byo nge bushoza amazi. Sibyo? Ashyushye. Mhm. Cyo koga. Noneho. Ubu se wowe bahamagaye. Rekura munaze kubipa we nkihorere ubwo ruko ari ku cyangwa ni Faust oya nako yo buretse ntabwo ari Faust oya Faust singiye amamagara usi ambaze none ko sim card yawe iri habantu babiri ninde uriho simpi ngo ni Faust kuko hariho nimero yanjye wabona yarimo kubipa ariko yumve kwicamo ntabwo mbizi ibyo ngitubyihorere mbara w'inkura muri mutse sibyo Urabizi ndagufuhira wenda gufuhira. Tugende muri dushe urumva? Twembi turajyanemo urumva? Nibyo? Umva, ariko nabikubwiye ubu ngubu tugiye kubera mu muriro. Uramushenzi yari yarambujije urubisha. Ahubwo se mbwira ntabwo araguhamagara. Yarampamagaye, urabona ko ntabikubwiye, yarampamagaye yari kumbwira. Ngo dewo ngo uzicuza ambwira amafoto araho ngaga se nusa uri kwicuza ngo uwo muntu ngo azakwica akoshereka uvugishije ukuri wanyica nusa uri nakwica koko dewo uriya muntu agira ubwenge koko si wowe se undi byose waramunteje nkubwira ibintu byose ukamuzana hanga n'ibiki bebe umunezero uzige nawe uherukaga kera sheri kera cyane kera cyane ari binarega nge nawe b twaciyemo bidashobora gutuma nkwibagirwa aho wanyuye ndahaza sibyo ndahaza niyo mpamvu rero nta yindi ngegera njyewe nzongera kuzana ni wanjye ariko byose niwe warabyishe kare sibyo umutsuzuguza uriya muntu azi reka nkubwire ubu ngubu nibwo noneho ndi kuvuga ndi gufile noneho nawe turagutekeye wanteki ariko ndabikwereka tumaze kuva muri dushe shuwa nibyo ako mbwira urabizi ngira amatsiko ubundi hari ibintu bibiri nge ngira mu buzima ngira amatsiko nkanafuha cyane mbwira wantekekeje ndimubwiye ko ari surprise ariko surprise yawe nawe noneho nyuma yabyo arakandi ga surprise ngufitiye ariko ayo ma surprise ariko
ari kuza yagize eh umva noneho yo urangiza ako shirika ngwire nakubeshye kuva Foster yavaha uziko nagiye kumunzani nkasanga niyongeye ikiro ninjye urukunishinyo ahubwi yakomeza kuba hano nakubeshye nari kungana nkuko wangana gakera tarabyo njye ndanutse cyangwa wowe unanutse ngana gutse gatse gitere cyo koga sibyo nidi waje gusirita ndi uretse ngareka ka ngoreze ngoreze ngareka ka shaho byihore uri amukobwa naramukundaga buriya nuko nuko utanabizi tukiri mu cyaro kwa mukecuru urabizi ntago najyaga kuvoma tutari kumwe sinajyaga kujya gushaka imwe tutari kumwe ndabizi ko na mwana agendana no mu biti by'imyembe mu kayaha uriya mukobwa twakuranya amabimeshi ngiye negize guhanuka nigize guhanuka neza neza mu giti kipera icyo gihe giti kiramfata niwe wagiye kuntabariza bose nyoko yabonye yabimbwiye hawundi buriya bije mfite ikibazo ariko ikibazo kinakomeye cyane chamfite urabona Valentine Valentine arandembeje pe singiye kukubeshya mu bantu bandembeje muri uru rugo Valentine nawe harimo arandembeje pe arandembeje cyane kubyo ndi kumva nakitahira nkava muri uru rugo mse Valentine akurembeje gute reba hanageza ashaka kuzajya yumva ngiyewe kongwe mwise mabuje kamwita mabuja ashaka ko ngiye muri make nzamahamagara ngo mabuja ngo mabuja ucumuhamagara mabuja umuhamagare mabuja asigaye yambwira amagambo menshi asigaye abashaka kuntuka asigaye akambwira ngo ngo mu gitondo buracya nakwirukanye akambwira amagambo menshi cyane nabuze ikintu nakora ubwo byancanze muri make ya sinzi ukuntu ngiye kubigenza icyo kibazo ndumva kinkomereye kuzamuhamagara mabuja nibyo ashaka muhamagara mabuja azakwita nese namuhamagara mabuja gute mabuja wanjye kari beti ubizi ari we mabuja nzi uriye yaba mabuja gute ndabizi ariko nawe umenye kwaguhamahera yo kuza gusuma nese kuma mahera yo kujya gusuma niwe uba wayakoreye ni bosu yamuha kugira ngo yame uri kubyumva ikindi kandi buri amuru iki kibazo nakiganirijeho bose iki kibazo maje kukiganirizaho bose bose arambwira ngo azagikemura ubu ntegereje yuko bose ampa umwanzuro reba ahantu noneho umva ahantu umukobwa abera ibamba inshinzi incegekazi ahantu asigaye ashaka kumenya nibyo naganire na bose yaba yabonye ndimo ndaganira na bose akamfata akanshyira ku ruhande ngo waganiraga ibiki na bose ubwo icyo kibazo rero nikejeho ni nyine nakibwiye boss boss arambwira ngo azagikemura ubu nyine ndategereje uko akemura icyo kibazo kongwe nawe uratwengeje kabisa uratwengeje cyane none urumva ko boss azaza kugukemurira ikibazo cyane namwe na Valentine none se kandi kae nge nakimubwiye uko ikibazo kimeza akambwira ati humura nzagikemura icyo kibazo ntacyo azakemura Bakunzi ba filime nyarwanda filime twadutegereje turi benshi yasohotse This is my story Nitwa Maureen Aline ni inshuti yanjye Stone na Pamela ni inshuti z'umugabo wanjye gusa Pamela ni best friend we uwo Pamela ari kubi wanjye we n'umugabo wanjye bari gukora ibintu bikanera ikibazo ese nibikomeza gutya ndakora iki kandi kwiyumvana kandi gutekereza ibintu bibi cyane iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV nyarukira yuba wa mbere mu kwireba kuko akakanya tuvugana yahageze This is my story